Mukorere sha, ntabwo ari njye wakuzanye. Amafaranga icyo nzi cyo Mujya mujya amafaranga mwakora. Turaringaniza. Oh, no. Ariko mwabetse kunywera irindi buye, njye ntabwo mbyemera. Kubera iki? Kunywera irindi buye. Kubera iki? Ubundi ntiwafatanye mani. Njye Kariya fatanye nimba ubundi. nafatanya, iyo naguhaye nayo ngayo. Gute iki kirundo? Babantayan kita. Nzakwita. Ngisa n'izo nguha ko niyo. Sanyisa kuri iki kirundo. Eh. Kuri iki kirundo sanyisa. Ni isheni isa nguha, niba utabyemeye icira isheni cyangwa nzakoreshe n'abandi. Nyishyuraho nakoreye. Eh? Nyishyuraho nakoreye. Ndakwishyura ariko aya. Mani, njyewe nyishyuraho nakoreye, ntabwo njye nabyemera. Kubera iki? Hasi ni kwa farawo. Ese Turi mu urashaka buretwa kurwana? mani, aha ni kwa farawo. Amafaranga mfite nta nayo nguha rwose. Niba ushaka kurwana, urwana. Njye niba natwapatanye, turavuga ko ikirundo mbona cyashizeho. Njyewe ndi Jesus is Lord. Ibyo ntabwo.